Uyu munsi guca imyeyo ni ngombwa? Uyu munsi urabibabwira bakanga. Aha bigenda bite rero? Urabibabwira bakanga, urabibwira bakanga. Hari n'abantu babaha imiti bakanga. Twebwe twabahaga imiti, twabahaga amavuta y'inka, twabahaga ibintu byinshi. Ukamenya umwana wo kumugenderera, ukamushakira ibintu bizatuma yubaka urugo, akazagenda yuzuye, akaba umukobwa mwiza, urabyumva? Ariko ubu ngubu rero, ubu urafata ipataro, ugafata ibiki, ukagenda, umuhungu akakunifiya, akaguhamagara agosora amabuno yawe, agosora amabuno, nawe uri munsi y'amabuno y'umukobwa ugosora, ubwo ukumva waremba. Wakigeza mu rugo ugasanga ni ikirumbo, ukakiruka neza, ukazana urundi, ukongera ukagenda ugosora amabuno, itako rigaragara, ugosora, ugasanga ni ikirumbo. Kera ibyo iwacu ntibyahabaga. Hagendaga umukobwa wuzuye nyirabukwe, kandi twakundaga kubyarira mu rugo. Umubyeyi wa inda yabaye agukoze, akagushyira mu gikari ucinyiye neza, bakakubyariza aho ngaho, aturuzuye mwana wawe. None se kugosora amabuno ubwo ni ukugira gute? Kugosora amabuno barakeza ramse. Ndabona muri televiziyo se, muri televiziyo dawe, umuhungu ugira ugosora ajya inyuma y'umukobwa, akagosora amabuno ye, agosora umukobwa, iki kibero ukakibona, ukabona iki gitagunda muri inyuma, agosora amabuno ye. Uwo rero azagera mu rugo umutunge? Wagosoye amabuno yiri inyuma ye, ugosora amabuno, ugosora amabuno, uzagenda umutunge? Uzamutunga yagiye inyuma ye? Mfite televiziyo, mfite televiziyo mu rugo, baba bagosora amabuno ye. Mfite televiziyo, ubu ndava aha muri iki cyuzi, nimara kurya ifi yanjye, maze ngere, nimara kuyikaranga, maze ndebe nshane, nimara gucana, ndebe uko ugosora amabuno inyuma y'umukobwa, iki kibero cyaname, umwenda ujya aha, maze ugosore. Undi aravuga: "Yewe we data we, dede, inkongoro ya dede we, nzayinywa njyenyine." Ukagira ngo niwe ufite umurizo wenyine. Hari undi muzasangira dede. "Inkongoro yanjye ni dede, nzayinyweramo njyenyine, inkongoro yanjye ni dede, nyweramo njyenyine." Mbabaza abahizi, ubwo uyinyweramo wenyine, umuhungu wenyine se? Ngibyo rero. Ngibyo, ibyo rero bari muri ibi. Uzi abahanzi, uzi ni bande? Ibyo.